n'umujenerali wa Ukraine akaba ari uyoboye ingabo zirwanira hasi ku butaka, bamwita Alexandre Sosokei, akaba ari we mugaba mukuru urwo uyobora ingabo zirwanira ku butaka, ndetse atangaje byinshi cyane. Yari yibereye we ubwe muri Bakhmut, atangaje byinshi bijyanye n'iyi ntambara, ndetse yemeza yuko byanze bikunze nta Murusiya uzigera ufata Bakhmut. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank, nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu, dukandire kuri subscribe niba uri umuntu mushyashya ukihagera. Aho ngaho noneho ubundi twinjirane mu makuru mubwire biri kuvugwa kuri hano kuri iyi si ya Rurema. Ngira vuba ubikore noneho ubundi tujyane gatanu kuri gatanu, Musangwa yaringa ayo makuru agere ku bataramu benshi cyane mwo kwiherera. Ni byiza kandi n'abandi bakeneye kubimenya. Turihuse rero, ntabwo dushaka gutinda, katwinjire muri aya makuru tubanze turebe ikiri kuvugwa mu kibuga cy'imirwano. Ni umujenerali wa Ukraine akaba ari uyoboye ingabo zirwanira hasi ku butaka, bamwita Alexandre Sosokei, akaba ari we mugaba mukuru urwo uyobora ingabo zirwanira ku butaka, ndetse atangaje byinshi cyane. Yari yibereye we ubwe muri Bakhmut, atangaje byinshi bijyanye n'iyi ntambara, ndetse yemeza yuko byanze bikunze nta Murusiya uzigera ufata Bakhmut. Alexandre akomeje avuga byinshi, ndetse avuga ku munsi w'ejo, avuga no ku mumajoro wapfiriye mu bitero byagabwe n'ingabo z'Abarusiya ubwo bageragezaga gushaka gufata umujyi urimo amayira ane. Noneho byose arabivuga. Alexandre yagize ati, ni byiza cyane yuko twajya tunatanga amakuru mu gihe hari abashoboye kujya kuri radio cyangwa se mu binyamakuru bakavuga, bajye bavugisha ukuri. Kugeza ubu ngubu ntabwo turibaza impamvu ki Abarusiya ndetse n'Abawigina bakomeje kugenda batangaza bavuga ko bamaze kugera mu mujyi wa Bakhmut. Umuntu kuba ari mu birometero 40 cyangwa 50 ariho yibereye agatangira kuvuga yuko yageze mu mujyi wa Bakhmut ni ibintu biteye isoni cyane. Ahubwo nk'uko mubizi Bakhmut cyangwa se mubireba, Bakhmut iri ahantu harambuye, nta misozi ihari. Ni ukuvuga ngo aho bashobora kuba bari hose bashobora kuba bareba Bakhmut imbere yabo. Ariko kandi kuvuga ko Bakhmut bayigezemo izo ni inzozi. Alexandre yo arahamije ati, ntabwo bazigera bayifata nubwo byagenda gute. Ati, twariteguye bihagije kubera igihe bagahereye baririmba ko bashaka gufata Bakhmut. Iyo babishaka iyo baba barayifashe baba barayifashe kera. Ati, mu kwezi kwa cumi bari barimo bashaka kwinjira muri Bakhmut, mu kwa cumi na kumwe mu matariki 15 bararwanye basa n'abagiye kuyigeramo, barakubita tubasubiza inyuma. Rero kugeza ubu sintekereza imbaraga zindi zo bafite zo kuba bashobora kuza ngo baje guhangana no kutwambura Bakhmut. Ndashaka kubwira ko ejo twakoze ikintu cyitwa kurwana, twebwe nabo twararwanye n'Abarusiya. Abarusiya niba batabeshya bavugisha ukuri, bajye batangaza ibiri byo, twisha abasirikare b'Abarusiya 670. Cyakora ku ruhande rwacu natwe twabuze abasirikare bakaba muri 180, ariko ibintu twabakoreye Imana Nyagasani niyo ibizi. Uyu nguyu ni umwibuke ko ari umujenerali, niwe urimo uratanga aya makuru kandi si n'umuvugizi w'ingabo. Ahubwo abanyamakuru kwa kundi baba bamaze kumenya komanda wabo, noneho akaba akagerageza kwitambuwa mu mayeri bagahita bajya kumuvugisha. Alexandre yakomeje avuga ati, ni byiza cyane yuko bashobora kubivuga neza. 670 barapfuye, ndetse mu gupfa ari nabwo twabambuye uyu mujyi twari turi kurwaniramo. Nyuma yuko tumaze kubakubita bose noneho bahita basubira
basubira inyuma bajya mu birometero hafi 25 uyu mujyi bari barimo kurwaniramo bahita barawusiga. Ni umujyi wa Vestiki. Umujyi wa Vestiki ujya kwegerana na Solidar, ariko ho hari kuva Solidar ujya Vestiki hari birometero bikabakaba 45. Aha rero niho bari bagerageje gushaka kwinjira bafite uburyo bari kurwana bashaka kugira ngo barebe ukuntu bagota iyi Bakamuti baciye muri Vestiki. Rero bigeze aho ngaho niho twaje gusakirana nabo turabakubita koko bimwe birenze ukwemera uyu mujyi tunawubirukanamo. General yakomeje avuga ati tubungubu guhera kuwa gatatu cyangwa kuwa kabiri muri iyo minsi ibiri turashaka noneho kongera kugaba ibitero nk'ibyo twabaga byo mu kwezi kwa 9 no kwa 10. Ntabwo tugiye gutegereza abo ko baza, ahubwo twebwe tugiye kubagabaho ibitero. Mwitege mu byumve, nimubona abo tutabayirukankanye tukabasubiza inyuma mu tugaye. Twebwe turabizi iyo dufite ibirwanisho imbaraga tuba tuzifite. Alexandre akomeza avuga ko ibi byose byo abawigina bajya kurengwa kuri social media bakavuga ati baravuga gusa bagira umunwa ngo baravuga bazi kwifotoza nk'abakobwa bazi kwifotoza bapudating ibintu by'ibinyoma ngo kenshi ubusanga n'uriya muyobozi wabo witwa Yavugende ari wo rimara n'abafotora rimwe na rimwe bakamuha amafoto yo kubeshya noneho we agashira kuri social media abanyamakuru bakabona inkuru zo kuvuga. Ariko umuntu uri kuri ground hano niwe ushobora kuguha amakuru y'ukuri. Ati nk'ejo bundi nagize gutya njya kumva numva arimo arabwira perezida wacu uyu nguyu wa uyu mukuru uyobozi wa Wigena arimo kumubwira ngo yitegure no guhunga Kiev ngo kuko Bakamuti ngo bamaze kuyifata. Cyakora ahantu avugira ngo bamaze gufata Bakamuti ari mu birometero nka 50 niho bari abasirikare babo, ariko bakavuga ngo Bakamuti bamaze kuyifata. Ni abanyabinyoma, ni abarwanisha umunwa gusa, ni ukubeshya nta kintu kizima baba batangariza itangazamakuru. Ndetse Alexandre yavuze ati ibirwanisho byatugezeho ejo, ibyo mu mbunda zimwe twari dukeneye zatugezeho, ubu rero tugiye gukora ikintu cyo kubataka gusa noneho tutabahaye agahenge ngo baze badusanga. Twebwe ni twebwe ubu tugiye kubatera, namaze gupanga imipango yose y'uburyo tugiye kubakubitamo, kandi byanze bikunze turabakubita tubasubiza inyuma. Mubitegereze mu makuru muraza kubibona. Uwo ni Alexandre, ni umujenerali uyoboye ingabo zirwanira ku butaka muri Donetsk ndetse na Luhansk. Izi ntare ebyiri zose urebye niwe uzipevera mu kuyobora urugamba ruhari. Ndetse rwose ntiyagiye guca kure ngo ajye kuvuga ati twakubise ingabo z'Abarusiya zigera muri 670 abacu ntibapfa. Yavuze ko nabo bafite umubare uri hejuru y'ijana nabo bapfuye, ariko kandi ati icyo twarwaniraga kudasigarana uyu mujyi turawubambura. Ngayo nguko rero Uwiteka nakomeza abane na buri muntu wese udukunda duhorana mu makuru, nanjye ndahari 5 kuri 5 gukomeza kukugeza aya makuru tugenda tubona aturuka hirya no hino muri Ukraine. Uwiteka guhezagire.